So nishimiye kuba na namwe, nishimiye kuba ndi hano noneho uyu munsi atari kuri call ubushize. Kumvaga uyu munsi ari wo munsi abantu bashobora kwisanzura bakaganira bagapanga gahunda. Buriya umukino cyangwa se urugamba muriho twese tururi n'abanyarwanda bose bari kuri urugamba rumwe. Bivuze ngo buri muntu wese afite role, umuntu wese afite uruhare rwe kugira ngo tugere ku ntsinzi yo kwa gatandatu. Koca bivuze neza mu matchi ya mbere muri stade nshya. Matchi ya mbere muri stade nshya izabe kwishimira stade no kwishimira intsinzi, atari ukwishimira stade gusa ngo abantu basohoke bababaye, ahubwo tuzasohoke noneho tugira intsinzi ebyiri. So umwanya rero ngira ngo ni umwanya wo kubabwira nk'ibisanzwe, kwibutsa commitment, turabibona murayifite mwese, biragaragara ku maso kandi nk'uko kapiteni yabivuze, koci yabivuze, commitment ihari n'ibindi byose birashoboka. Ku ruhare rwacu nka minisiteri, niyo mpamvu twaje twese kugira ngo tubane namwe kuri uyu mugoroba, tuganire bimwe na bimwe, aho wenda ibintu bitaragenda neza bibe byakemuka kugira ngo turebe ko twagera ku ntsinzi yo kwa gatandatu, kugira ngo nta excuse n'imwe dufite. Ntabwo ari ukuvuga ngo dushobora kunganya cyangwa se nta rumu n'imwe ihari, ni ukuvuga ngo ni ugutsinda. Iyo ntego kandi ndumva iyo ntego tuzayigeraho dukurikije uburyo matchi yagenze ubushize ejo bundi muri Tanzania. Biragaragara ko murashoboye, ntabwo ari ugushakisha, ntabwo ari by chance cyangwa ari iki, biragaragara ko murashoboye. So niba mushoboye rero, igisigaye ni ukubishyira mu bikorwa. Kugira ngo twaje tuganira na PS tuvuga, maze kumenya ko muri hano muri ngo ni konsili, tuza tuganira tuvuga ngo ariko mujye mwibutsa n'abantu yuko gutegura umukino wa national team ntabwo bibera gusa muri Ferwafa, bigomba guhera aha no muri ministeri. Bivuze ngo twe nka ministeri icyo tuba twifuza, ko mugenda neza, yaba ku bijyanye na transport, yaba aho mugomba gushikira, aho mugomba kurara, security murimo, kuryama neza, kurya wenda n'ibindi, ariko umuntu iyo aryamye neza akaruhuka neza ahantu hatuje, kugira ngo nabyo bigire uruhare ku musaruro mwiza. Kugira ngo na Ferwafa n'abayobozi ba Ferwafa icyiza barahari, ariko tujye dufashanya kandi bamenye ko bagomba kugendera nabo muri uwo murongo w'uko national team mu gihe cyose dufite ahantu tugiye kuba mu gihe cyose. Ariko icyo nashaka kuvuga, gutegura match ntabwo utegura match gusa mu kibuga, utegura match na mbere y'ikibuga, utegura match guhera mu biro, gushyiraho umunsi. Hari byinshi bikorwa na minisiteri, hari na byinshi bigomba gukorwa na federasiyo, kugira ngo nagize umwanya uhagije wo kuganira na coach ari kumwe na perezida wa federasiyo. Niyo mpamvu numva uyu munsi ari umwanya mwiza wo kuganira abantu batihuta batiruka, ariko tutibagira ko nanone n'abantu bagomba kuruhuka. Hari challenges coach yatugejejeho kandi ndumva twarabihaye umurongo, ngira ngo bakorana hamwe na federasiyo, ngira ngo nabo baraza kugira umwanya wo kutubwira niba ibintu bimeze neza nta kibazo ubundi gihari, uburyo akisema zikorwa, uburyo ibikoresho biboneka. Ariko noneho kugira ngo tujye tunibukiranya yuko abakinnyi niba bahagurutse i Kigali bagomba kugenda neza, bagomba kuryama neza, tukabigiramo natwe uruhare kumekinga shuwa ko ahantu bari haba hari sefu, cyane cyane iyo twasohotse hanze ya Kigali, cyane cyane nanone tureba n'ahantu hari ahantu terrain, ahantu abantu bazakinira, ahantu hari stade, ntabwo tuba tugomba no kujya kure ya stade. Hari ibintu byinshi tuba tugomba kubahiriza no kureba kugira ngo abakinnyi bacu tubashyire muri comfort zone, ku ruhande rwacu dukore ibyacu, bisigaye nabo tubasabe umusaruro.
biragoye gusaba umusaruro umuntu nawe utamufashije. So kuvuga ngo kuri uyu munsi rero ndibaza yuko ku ruhande rwacu byose ngira ngo twarabikoze, ngira ngo nta kindi kibazo gihari kiramutse kinahari, ni umwanya wo kuba twabiganira tukabyumva nabyo tukabiha umurongo. Ariko twifuza yuko niba tusabye insinzi nk'igihugu, tugasaba insinzi nk'abanyarwanda, nzi neza ko mubifite ku mutima, ariko ibijya mu kibuga ni ukugira ngo tujye twibukiranya n'uriya munsi mbere yo kujya mu kibuga, muzongere muhure mwibukiranye ko ari insinzi musabwa. Ngira ngo ndumva ari ibyo ngibyo, wenda mesaje ni ukwibutsa gusa ko turi ku rugamba, kandi iyo umuntu ari ku rugamba byanga bikunda. Ngira ngo yabivuze neza kapiteni, uruhare rwanyu kwimana mu Rwanda. Ubu rero noneho turi iwacu, turi mu Rwanda, ariko noneho nta muntu ugomba kudufata mu Rwanda, kandi duhari. Ngira ngo niyo mesaje ikomeye uyu munsi tubahaye, ariko bitabuza ko na mbere ya match tugize umwanya wo guhura na none, bizaduha tuzagira umwanya wo kongera kuba twaganira cyangwa tukibukiranya inshingano, nubwo nzi neza ko inshingano muzizi, gahunda muzaba murimo, urugamba mugiyemo muruzi. Kugira ngo coach yabivuze neza, twabyumvise, mesaje abanyarwanda bayumvise, kugira ngo ibisigaye biri mu ntoki zayo. Murakoze kandi rikifurizanya amahirwe, hanyuma meya atwakire ubwatsi bwe adufate neza, ariko ntibibuze abashaka kuruhuka kujya kuruhuka, kugira ngo n'ejo n'umunsi w'ejo n'umunsi ukomeye. Kandi ngira ngo icyo dusabwa ni disipline, ahatari disipline byanga bikunda ntabwo dushobora kugera ku musaruro. Kandi disipline ngira ngo ntabwo ari ikintu twibukiranya, ahubwo tuyivuga twiyitira ko tuzi neza ko mwese hano dufite disipline. Kuba watowe muri ekipe nasiyonali hari abandi bakinnyi benshi, ngira ngo bifite icyo bivuze. Wowe ku giti cyawe, ku bwawe, ku bwa ekipe nasiyonali, no ku bw'abanyarwanda bose babatezeho amaso umunsi wo kuwa gatandatu. Urakoze ahandi, Imana idufashe. Yeah.